tubifuje kugira ibihe byiza mwe mukurikiye Connection TV muri aka kanya aho muri hose tubifuje gukomeza kugubwa neza giho basuzanitwa Uwiringiyimana Patience nje muri studio ndi kumwe na Angelique Hatangimana tugiye kuganira ku ngingo zitandukanye zirimo ziravugwa mu makuru ari muri aka karere k'ibiyaga bigari turaza kubabwira ko imirwano ya M23 ndetse na FRDC no bafatanyije kugeza ubu bigeze muri Kivu ya Majyepfo ibi bisobanuye iki baza kurebera hamwe uburyo M23 yemeje ko yafashe agace ka Nyanzare na agace gafite icyo gasobanuye ku basirikare barwana by'umwihariko umuyobozi w'urugamba General Makenga amakuru avuga ko avuka muri aka gace kamaze gufatwa ku M23 ibitangaza Human Rights Watch n'umuryango uharanira uburenganzira bwa muntu washyize ahagaragara ibyo usaba Perezida Felix Tshisekedi kuba yakora muri no manda ye cyangwa se yakwitaho nk'ibirimo mu buryo bwihutirwa turaza kubyinjiramo kimwe mu bivugwamo cyane harimo guhagarika gukorana n'umutwe w'aba wazalendo turaza gusoreza ku ngingo ivuga ko uburusiya bwinjiye mu kibuga cy'imirwano cyangwa se mu bijyanye n'intambara hari amasezerano bwagiranye na Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo mu bya gisirikare aya masezerano avuga iki ingingo ziyakubiyemo nizihe ibi nabyo turaza kubyinjiramo mu buryo bugiye kure natangiye mbabwira ko ndi kumwe na Angelique Hatangimana reka Ange Eric Hatangimana ngo ikaze muri studio za Connection TV tuganire murakoze cyane Patience Uwiringiyimana ndetse n'abakurikiye Connection TV ndabasuhuje nyine ndahari kugira ngo turebe ku makuru abagiye hari kandi tuyabahe kuko Ange Eric Hatangimana reka twinjire muri aya makuru inkuru navuga iremereye turi buze gutindaho cyane ni inkuru irebana n'amasezerano ya ubutegetsi bw'Uburusiya ndetse n'ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariko nta nubwo tuza kubura kwitsa cyane mu buryo bugiye kure kuri iriya raporo ya iriya mirongo yashyizwe ahagaragara n'umuryango Human Rights Watch ariko mbere yaho reka tubanze duha ishusho abantu ku rugamba uko byifashe hari amakuru atangazwa n'ibitangazamakuru bituruka muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bavuga yuko imirwano yamaze kujya muri Kivu y'Epfo tuba tubaze igihe tuvuga Kivu y'Amajyaruguru Kivu y'Amajyaruguru na territoire zitandukanye ariko kuri ubu ngubu hari amakuru avuga yuko byamaze kugera muri Kivu y'Epfo nkuko suruse local cyangwa se amakuru atangazwa n'abari muri biriya bice yemeza yuko ari uko bimeze Ange ngira ngo wasa nk'ubyinjiramo neza ukatwereka ishusho y'ukuntu bimeze pfyo za uvira ndetse n'ahandi abantu bakamenya ibyo ari byo hari hashize igihe bivugwa yuko inyeshyamba za M23 zikomeje kwisuganya muri Kivu y'Amajyepfo nyuma yaho zifungiye umuhanda wahuzaga Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo ahitwa Sasha ahitwa Ishasha ni kuri uwo muhanda nyine werekera muri Kivu y'Amajyaruguru ari kuvuye muri Kivu y'Amajyepfo nyuma ro byavugwa yuko izi nyeshyamba zongeye gusa naho zizenguruka zishyira imbaraga nyinshi cyane mu bice bya Kivu y'Amajyepfo aho muri mu duce twitwa na Waranga Gihamba na Tamira na hitwa Buronge aho ngaho hose izo nyeshyamba za M23 ngo zagiye zihashyira ibikoresho ndetse n'abarwanyi bikavugwa yuko zishobora kuba zishaka gukorana nabo mu mutwe wa twirwaneho abantu barabazi ko bafite ibirindiro muri Kivu y'Amajyepfo aho barwana n'imitwe ya Mai Mai uyu munsi rero imirwano yabaye muri ako gace ka Kivu y'Amajyepfo M23 ihangana n'igisirikare cya Leta ya Kongo amakuru dukesha umwe mu banyamakuru bakora mu burasirazuba bwa Kongo nuko izi nyeshyamba za M23 zifatanyije na twirwaneho ngo bagabye ibitero ahantu hatandukanye ku birindiro by'igisirikare cya Kongo muri territoire ya Uvira uwamuhaye amakuru akavuga yuko imirwano nyine yabaye uyu munsi M23 irwana n'igisirikare cya Kongo ahitwa Kajembwe ahitwa
murafura ahitwa Irango ndetse na hitwa Mugeti aha hose ngo baharwaniye ni muri plateau ni mu gice cy'imisozi yahariya ahitwa Bijombo muri territoire ya Uvira nyine urebye imirwano nibwo bwa mbere wavuga yuko ivuzwe noneho muri Kivu y'amajyepfo mu buryo bweruye ni imirwano nubwa mbere bivuzwe cyane cyane nabwo twumvise ko na M23 ishobora kuba yageze undi twumvaga mu nkuru hafi ya zose twumvaga aba batwirwaneho bavuga bati turasumbirijwe turirwana urumva kwirwanaho nyine n'ukurwana nubundi nubwa mbere rero ibi bibaye yuko habaho ko iyi territoire ya Uvira iboneka imbere imirwano no kuvuga ngo niba turubona utuduce nko kwarumaze kutuvuga no duce tutari dukeya ukumva Kajembe ukumva Murafura ukumva Irango ukumva Mugeti nahantu abahazi ubwo bashobora kwita bahumva bakumva icyo hasobanuye mu buryo bwo bw'umutekano mbese muri bira bice bya Uvira na territoire sinzi rero hano hantu na hantu urebye urumva ni mu gice cyegereye n'igihugu cy'u Burundi na hantu hamaze iminsi hari ziranyeshyamba za Red Tabara ariko hakaba hari nyine n'imitwe cyane cyane nk'ubu watwirwaneho w'abaturage b'abanyamurenge birwanaho kubera iki birwanaho kubera imitwe ya Mayimayi zifatanya n'igisirikare cya Leta ya Congo kenshi bagiye babashinja gukora ibikorwa bihohotera abasivile cyane cyane bakibanda ku baturage b'abanyamurenge b'aborozi cyangwa se bakora indi mirimo irimo n'ubuhinzi aha rero niho hagiye havuka iyi mitwe nyine ya twirwaneho ubu ngubu uvugwa cyane n'uwa makanika bakaba bavuga rero ko bahuje imbaraga na M23 yakoze ihuriro ryitwa Alliance Fleuve Congo ifatanyije n'indi mitwe y'abanyepolitike ubu riyobowe na Corneille Nanga rero icyo mbona navuga nuko mbere imirwano yaberaga muri izi territoire zo muri Kivu ya Majyaruguru Nyiragongo Rucuru Masisi wenda mu gihe cyashize hari imirwano yigeze kuba ahitwa Shasha ku muhanda wa Minova neri muri iki gice cya Kivu y'amajyepfo rero ntabwo umuntu yatekerezaga yuko Kivu y'amajyepfo nayo yabamo imirwano cyangwa se ibitero nk'ibi ngibi turimo tubona ugiye cyo navuga wenda nuko bimwe abo muri 23 dukunze kumva batangaza bavuga yuko ahari ikibazo hose aho bizaba ngombwa ko dutabara tuzatabara niko nkunze kumva batangaza iyo babajwe n'abanyamakuru gahunda babafite ibiro bikaba bigaragaza yuko intambara njye numva nta n'ibintu byinshi twasesengura kuri no nkuru ikirimo nuko intambara ikomeje kwaguka kuko no mu nkuru tugiye kureba yindi biragaragaza yuko hari ibindi bice byafashwe nabyo bifite icyo bisobanuye cyane mu bijyanye na nishusho y'urugamba ndumva intambara irakomeje ubwo aho twumvaga M23 sinzi imbaraga batwirwanaho bafite niba nabo baza kuba abantu bajegeza impande bahanganye nazo muri uru rugamba nk'uko M23 yabikoze ariko nabo n'izindi mbaraga niba bagiye guhuza imbaraga kuko nk'uko batangiye gufatanya buriya nikigaragaza yuko urugamba n'izindi mbaraga ariko ni n'ibindi byago nyine ku baturage kuko burya intambara bivuze ko amasasu ntabwo abafite amaso isasu riragenda rikaba ryafata abaturage habaye ibikorwa bitandukanye bibi mbona kuba intambara yafata intera ari nakandi kanya ko ku bayobozi ba Congo Kinshasa n'aba bose barimo barwana kuba batekereza ku gisubizo kinyuze mu nzira y'amahoro kugira ngo ibyo turimo tubona n'ubundi hari ibibazo bikomeye cyane nabonaga raporo ya PAM ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe ibiribwa ku isi rivuga yuko abaturage bagera kuri miliyoni 40 muri Congo bafite ikibazo cy'ibiribwa
harimo abashonje ku buryo buciriritse n'abandi bashonje ku buryo bufatika rero urumva iyo hajemo intambara ubwo abantu nta mwanya wo gukora baba bafite baba bagiye guhunga urumva rero ibyo nabyo bishobora kongera ikibazo mu bindi hanyuma ikindi nuko n'impunzi impunzi muri Kongo asanzwe ari abagera kuri miliyoni 9 bari bahunze ibintu bavuye mu bice byabo cyangwa se imitungo yabo bajya mu nkambi zitandukanye rero urumva kuba muri Kivu y'Amajyepfo no haje intambara iramutse ikomeye nk'iri muri Kivu y'Amajyaruguru birumvikana ko abafashwa n'ubu ngo badafite imfashanyo ihagije imibare yabo yakwiyongera rero navuga ko ari cyo gihe kigeze kugira ngo abarwana barebe uburyo intambara bayihagarika bakajya mu nzira y'ibiganiro birumvikana ni ibintu bishobora guhita bigira ingaruka no mu buryo bw'ubuhunzi mu bihugu bituranye na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aka karere ugasanga nyine na karere kuzuyemo inkambi nta kundi n'iby'intambara reka tuve kuri no nkuru tujye harantu kwavuga no hajya hanze Nyanzare okay Nyanzare rero kwa General Makenga amakuru aturuka kuri 23 nuko ngo bahafite kuri ubu ngubu ukuhafata kwabo kenshi bavuga yuko 23 niko igitangaza ivuga yuko itajyaga bibitero ngo ijye gufata ibice ahubwo bayigabaho ibitero ikajyaho ibitero byaturutse ikajya kuhafata kugira ngo bitazongera kubaho ukundi anje iby'Inyanzare bimeze bitese hano Inyanzare ni muri territoire ya Rucuru muri Kivu y'Amajyaruguru hari hashize iminsi hari imirwano itandukanye M23 ihanganye cyane n'igisirikare cya Congo n'abandi bakorana nacyo harimo Wazalendo SADC ndetse n'ingabo z'Abarundi mu gihe gishize rero ndumva ari mu mpera z'iki cyumweru cya mu ntangiriro z'iki ngiki mu mpera z'icyumweru gishize cyangwa mu ntangiriro z'iki turimo aribwo M23 yatangazaga yuko yafashe agace ka Katsiro ndetse igaragaza intwaro zitandukanye yahafatiye icyo gihe bavuga yuko bari muri ibi bice bya Nyanzare ariko Nyanzare ari kigenzurwa na Wazalendo ndetse na FDLR nayo iba muri ibi bice hanyuma rero umuvugizi wa M23 Lieutenant Colonel Wiringoma nkuko tubikesha inkuru ya BBC Gahuza yabatangarije yuko ubu ngubu bafashe Nyanzare kari agace ka Nyanzare bakavuga yuko umwanzi ubwo no kuvuga ingabo za leta ya Congo nabo bafatanya ngo bahashize ibikoresho bitandukanye urebye patience M23 urabona yuko ifite gahunda yo gufata ahantu hatandukanye aho bayitera hose haturutse havugira amasasu gahunda ni ukugenda bakahafata ibi nabyo nyine urumva biri muri birongera ikibazo mu kindi kuko nabonaga ko hari abaturage benshi baha muri bice bya Nyanzare Rwindi bahunze bahungira muri parike ya Virunga ku buryo ubuzima nyine bwaho urumva ubuzima bw'abaturage bahunze badafite inkunga nabwo ni ikindi kibazo nyine muri ibindi bitwavugaga abandi ngo bahungiye muri territoire ya Rubero ni ikibazo gikomeye cyane ariko nk'icyo navuga hano kuri Nyanzare imiterere yaho hari umusesenguzi twamo tuganira ambwira arahazi neza nyine kano gace ariko umbwira imiterere yaho na ahantu habi hatari imihanda ahantu hagoye ko hashobora kuba habera urugamba runo rugamba ruhuza abarwana barebana gutya kuko imiterere y'imirwanire ya FRDC nabo bafatanyije kugira ngo babashe kugera hano barwane bimwe bitagucakirana ntabwo byapfa koroha ahubwo ikirimo niyo mpamvu umva hari mu maboko cyane cyane y'abawazarenda bazirondo burabongo barinjira ndetse n'ingabo z'u Burundi n'abanyamaguru nyine baragenda barwana mu buryo bw'amaguru niyo mpamvu aribo bari baroka ibyo bintu bice cyane bikagaragara no kuba hano bamaze kuhakura abo ku mbaraga za FRDC nabo bafatanyije ahubwo bigiye kuba byatera ikibazo kuko ntabwo hazabaho uburyo bwo kubataka
barwana mu buryo bucakirana ikibazo kizaba kuri nde ndi kureba ku baturage cyane kuko na 23 nyine hafite hashobora kubaho kurasa mu buryo bw'iyakure bakomeza kure kuri bisasu biva kure birasa kure mu Ventura birasa kure mu Ventura ndetse no kuri abaturage bahungiye muri ibyo bice n'ubundi kurumva ni muri zone imwe ibi rero ndabibonamo ko ntabwo araha bari bugarukire gusa vuba cyane dushobora kuza kumva indi nkuru ivuga yuko harahantu arantu haruvuze ngo habegereye hahungiye abaturage ni muri territoire yihe muri rwindi kanyabayonga rubero ibyo bice nabyo biri mu maboko yandi ahangaha kugeza ubu aho ngaho urumva abaturage kenshi bahunga hinyeshyamba zitaragera ndakeka ko muri ibyo bice nyine hakigenzurwa ni igisirikare cya leta biraza kurangira rero vuba twumvise naho ngaho baje kuhafata kubera ko niba biri muri hari muri position y'abasirikare ba leta kandi miterere y'aha hantu akaba bidashoboka yuko bakwata kwa ngo barwane mu buryo bwo kurebana imbona nk'ubone nababigerageje bavanywemo bivuga ngo hano harakomeza guterwa ibisasu biturutse kure nibituruka kure kuri ya principe ya 23 badutangariza ko ariyo bakora yo kugenda bajyaho ikibazo kiri guturuka bakagikumira bagahita banahafata biraza kurangira mu makuru rwose tuzavuga mu mpera z'iki cyumweru cyangwa mu cyumweru gitaha tuvuga yuko nibyo bicwa rumaze kuvuga nabyo byafashwe cyangwa se byaguyemo abasirikare b'ingeri zitandukanye baba aba M23 baba n'aba FRDC kuko abarwana burya bose barapfa nuko biba bimeze hano hari abanyamakuru bo ku rubuga rwitwa Tazama DRC Info bakunze kuvuga makuru y'imirwano yahari ya Burasirazuba bwa Kongo ariko ari ku ruhande rwa leta ya Kongo ndabona batanga nk'inkuru z'abavuga yuko ngo duce dukomeje kugwa mu maboko y'inyeshyamba za M23 bakavuga yuko nyuma ya Nyanzare ahitwa Kirima ahitwa Kasharira naho hafashwe uyu munsi imirwano ikababereye ahitwa Kikuku ndetse aho Kikuku naho hakaba hamaze kugwa mu maboko ya M23 hanyuma bagakomeza bavuga yuko imirwano yegera agace kitwa Bwaranda aha ndetse nahitwa Somikivu ahanga akaba ngo hari Somikivu akaba Somiki gusome nawe akaba hari ibikorwa by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro urumva rero ko nyine M23 irimo iragura ubutaka bw'ubwirinzi irimo iragura ubutaka bw'ubwirinzi benshi bagakomeza kwibaza bati ubutaka yagura igenda ifata ubundi irabumarisha iki abandi bati yacyuye impunzi zahunze zavuye hanze y'igihugu zikaza zikahaba niba ntekereza ko M23 idafite iyo kompetanse ubushobozi impunzi turanabireba wenda mu buryo Human Rights Watch isaba leta ya Congo M23 ni inyeshyamba ntabwo zifite autorite ntabwo zifite legitimacy burya legitimacy mu buyobozi itangwa n'abaturage nyine baba bashyizeho ubwo buyobozi M23 ni inyeshyamba bararwanira ubutegetsi ni inyeshyamba ariko zifata ibice zikashyiraho n'abayobozi bayobora ibyo bice niba batowe se munsi ishize twabibonye bari abayobozi n'abashyizweho nyine ni nome n'abagiye bashyirwaho n'inyeshyamba ariko nta matora nta suffrage cyitwa suffrage nta suffrage yigeze iba ngo bavuge bati kanaka uyu nguyu atsinze kanaka uyu yagize amajwi ya naya nibyo ntago byariya ni nomenclature nyine nabyita nka arrangement kugira ngo aho hantu nyine wenda hagire structure runaka y'ubuyobozi rero nta competence ntago M23 ishobora kujya muri UN ivuga iti twafashe ahangaha none muduhe uburenganzira ducyure impunzi zahungiye aha naha cyakora impunzi zo zifashe iyo risque ntabwo ndamenya nimba wenda igihugu zahungiyemo cyabyemera zajya zatahuka zikajya aho ngaho wenda kubera ko izo nyeshyamba zafashe ariko ku bwanjye ndumva nta autorite iri legal M23 ifite yo kuba yavuga ngo
aha twafashe tugiye gucyura impunzi ndumva ibyo bifitwe nyine bigifitwe n'ubutegetsi bwa Kongo ahubwo icyo mbona nuko M23 kuba irimo igenda ifata ahantu hatandukanye urumva yanatandukire kujya kurwana muri Kivu y'Amajyepfo bishobora gushyira igitutu gikomeye cyane ku butegetsi bwa Kinshasa bukaba bwakwemera yuko habaho ibiganiro ibyo byose by'impunzi barwanira bikavugwaho noneho abashaka gutaha bagataha mu buryo buri konvensionnaire bafite garanti y'umutekano wabo reka dutegereze turebe iby'ibiganiro byo nabyo n'ikindi n'indi ngingo arimo abajya bavuga bati ibi biganiro menya bizategerezwa nka ya mahembe yimbwa ariko ubwo naba babivuga muri ubwo buryo ika tubwira abantu yuko General Makenga avuka muri aka gace kitwa Nyanzare yavuka yakomoka ibi bivuze ikintu gikomeye nabyo mu rugamba Makenga asubiye iwabo Makenga asubiye ageze iwabo muri abasanga ariko nanone Makenga ni commander in chief ntabwo ashobora kuba nyine wenda yatanze order yo kuvuga ngo aha hantu muhafate ariko akaba atigeze ahajya kuko ntabwo turi sure ntabwo tuzi neza nimba ari mu barwanyi nyine nibivugwa nuko ntabwo umuntu yabura kubikomozaho ariko kuba ari iwabo biratanga nyine inkuru yo kumva yuko inyeshyamba ziyobowe na General Makenga zabohoje gace umuyobozi wabo avukamo tujye kuri Human Rights Watch numva yo twajyaho tujye kuri raporo ni raporo ndende cyangwa se ni nyandiko ndende ikubiyemo ibyo Human Rights Watch umuryango w'abanyamerika harano uburenganzira bwa muntu usaba yuko byakorwa mu butegetsi bwa yakwa Félix Tshisekedi wa la Republika ya Demokarasi ya Kongo muri no manda y'imyaka 5 bafite byinshi bamusaba birimo ingingo irebana no kubahiriza uburenganzira bwa muntu reka nze mbinyuremo gake Ange uraza nawe kugenda udufasha kuri izi ngingo ayengeze kwa Putin ingingo ya mbere harimo ibijyanye no kubaha uburenganzira bwa muntu nkuko wari ubivuze gushyigikira ukwishyura ukwizana mu gutanga ibitekerezo ndetse no gushyigikira kwishyura ukwizana kwitangaza makuru ndetse nibijyanye no gukora inama mu buryo bw'amahoro hanga Human Rights Watch mu nyandiko bise Feuille de route pour les droits humains en République démocratique du Congo ni kuvuga inyandiko irimo ibyihutirwa mu bijyanye n'uburenganzira bwa muntu Congo Kinshasa ikwiye kwitaho nyine twari tuvuze bimwe kuri iyo ngingo y'uburenganzira bwa muntu niyo twari tuvuzeho ariko hari ni ndoke babishyize mu ngingo navuga zigera nko muri eshanu gutyo kigirebana n'uburenganzira bwa muntu birimo nk'izo po waruvuzemo hakazi n'ingingo yitwa protection des civils en zone de conflit in priorité no kuvuga ngo gufata guha kugira inshingano zo kurinda abasivili mu bice birimo intambara ibyo bakabifata nk'ikintu cyibanze umva barabihuza n'ibi bihe Republika ya Demokarasi ya Kongo irimo hanyuma indi ngingo yindi bakavuga ngo ni ugukora amavugurura mu bijyanye n'ubutabera kandi bakarwanya na ruswa ubwo ni lutte contre la corruption bakarwanya ruswa ikindi bakavuga ngo gutanga amabwiriza donc nabyitangukira donner la priorité à l'obligation de rendre des comptes pour les crimes graves kwita ku kurwanya cyangwa se gukurikirana abakora ibyaha bikomeye ubwo bafite ingero bagenda batanga tujya gutubinyuremo ko ni raporo ndende hakazamo no gukora amavugurura atandukanye mu nzego zitandukanye kugira ngo habeho kuzamura ireme rya demokarasi muri iki gihugu habaho amavugurura cyo nacyo ni kimwe mu byo bavuze urebye niyo ngingo ya gatanu vala nizo ngingo barebyeho
Ega anje bimwe muri ibi no mu bitangazamakuru bitandukanye no mu makuru twagiye dutambutsa ari byo twagiye tugaruka ariko mu buryo nyine bw'ubusesenguzi bwacu kumwe ububona ingingo ukayivugaho muri ubwo buryo ariko na Human Rights Watch yabivuze ubuse turagiye ingingo kuyindira reka turebe nk'ibi ngi bijyanye no gushyigikira ibijyanye n'uburenganzira bwo kwishyira bwo kuvuga icyo ushaka kuvuga liberté d'expression cyangwa se gutanga ibitekerezo n'uburenganzira bw'itangazamakuru no guhurira mu nama hanyuma turebe ibijyanye na recommandation cyangwa se inama uyu muryango wa Human Rights Watch watanze nuko bavuga yuko basaba inzego zijyanye n'ubutasi kureka gushyira igitutu barasaba izi nzego zifite mu nshingano ibijyanye n'ubutasi cyitwa Agence Nationale de Renseignement ANR ko urwo rwego rwareka gushyira igitutu giterabwoba no gufata cyangwa se guta muri yombi abantu bo mu ruhande rutavuga rumwe na leta abanyamakuru cyangwa se abantu baharanira uburenganzira bw'abandi banenga ibijyanye na politiki iriho muri kiriya gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hanyuma bakavuga yuko leta ya Kongo ikwiye gufunga cyangwa se gukuraho ahantu hatandukanye hafungirwa abagize abatavuga rumwe n'ubutegetsi biri abitekerezo nyine bya Human Rights Watch ivuga yuko bitari mu murongo umwe n'ubutegetsi buriho mu burasire muri Kongo Kinshasa hanyuma bakanasaba guhagarika ibikorwa by'ubugizi bwa nabi hari Salomo burani nko kugira gute ni nkahara ni harassment harassment ni ubonanye ndagusobanuriye rero singaseko ni ukuvuga ngo akundi ni nk'ihohotera ni ihohotera rikorerwa abantu runaka abantu batanze ingero z'abari muri opposition bavugamo abanyamakuru nabandi hanyuma akavuga ko ari igikangisho cyo kujyana abantu mu butabera cyane abatavuga rumwe na leta ibijyanye no kuba ibijyanye no guhohotera itangazamakuru ndetse n'ibijyanye no kubarega ibirego bidafite ishingiro ibyo byose biri muri recommandation uyu muryango wa Human Rights Watch watanze hanyuma reka turebe hari undi murongo w'ibigomba gukorwa twavugaga ibikorwa byihutirwa kiriya cyari cya mbere ikindi cya kabiri ni ukurinda abasivili bari muri mu bice birimo intambara ibyo bakabifata nka kimwe mu bintu byihutirwa bigomba gukorwa ubwo birahura cyane n'ibituba tumaze kuvuga by'amakuru y'intambara barimo kubera hari ibice byo bifatwa Human Rights Watch ivuga yuko hari imitwe irenga ijana yitwaje intwaro ikorera mu ntara zitandukanye nko muri Ituri muri Kivu ya Ruguru muri Kivu ya Majyepfo no muri Tanganyika rero iyo mitwe itandukanye ikaba ikora ibikorwa bitandukanye birimo ibyaha by'intambara birimo ubwicanyi birimo gusambanya abagore ku ngufu gushyira abana mu gisirikare ndetse n'ibyaha by'ubusahuzi hakavugwa umutwe w'inyeshyamba za M23 iyi raporo aba bantu muri Human Rights Watch bavuga yuko ngo ushyigikiwe n'u Rwanda bakavuga yuko uyu mutwe hari ibice wagiye wigarurira twavuga ko n'ubu ngubu barimo bafata ibice bitandukanye hanyuma bakanakomeza bakongeramo indi mitwe iyo uwo ni umutwe wa M23 ariko hari indi mitwe bavuga irimo Wazalendo ibyitwa Patriot Wazalendo ubundi bivuga Wazalendo bivuga Patriot n'abantu bavuka hano Wazalendo kuzariwa
mu giswahili kuzariwa ni kuvuka So wazarendo rero ni nk'abantu bigita ngo ni inkomoko ni gakondo y'abantu ana ariko none iryo jambo ryahinduye inyito biba mu ntuze mu Je ne sais pas si patriote. Je ne sais pas si vous êtes patriote. Je ne sais pas si vous êtes patriote. Patriote. Je ne sais pas si vous êtes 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 mu gihumbi cya 1994 hano mu Rwanda reka rero tujye kuri recommendation cyangwa se kunama batanga inama ya mbere nuko ubutegetsi bwa Tshisekedi bugomba kureka gukorana n'imitwe yitwaje intwaro irimo ikora biriya bikorwa bibi byavuzwe haruguru harimo irihuriro ry'abitwa Wazalendo ndetse n'umutwe w'iterabwoba wa FDR hanyuma bakanata muri yombi baravuga bati ngufasheho gato n'ukuvuga ngo guhagarika Burundi ako kanya byihutirwa ubufasha ndetse n'imikoranire ya Republika ya Demokarasi ya Kongo igirana na n'iyi koalisiyo rihuriro rya Wazalendo ndetse na FDR bakorana ibyo bikorwa bakorana mu kazi bari gukora ko kurwanya umutwe witwaje intwaro wa M23 yego hanyuma bagahita bakomeza nyine bati les responsables civils ou militaires impliqués de manière crédible dans le soutien à de tels groupes devraient être suspendus de leurs fonctions faire l'objet d'une enquête et être poursuivi de manière adéquate. Nous ngo abayobozi bizwi neza ko bakorana n'iyi mitwe bagakwiye guhita bahagarikwa mu nshingano zabo hanyuma hagakorwa amaperereza hanyuma bakaba bakurikiranwa mu buryo bugenwe nyene cyangwa se mu buryo bwemewe. Ikindi nuko ngo bagomba gushyiraho inyandiko zita muri yombi abakuriye iriya mitwe yavuzwe za ya Wazalendo na FDR compris hanyuma bakavuga yuko mu bagomba gufatwa harimo umukuru w'inyeshyamba witwa ubuyise general yitwa general Guido Shimiraye Mwisa uyu ngunga akwiye guhita atabwa muri yombi akaba akuriye ihuriro rya Wazalendo kuko ashakishwa n'inzego zo muri Kongo kubera ibikorwa bitandukanye byibasiye inyokomuntu ariko ubwo se baramushashisha gute kandi bakorana iyi ngingo katurebe ingingo mfasha tuyisubiremo gato yari incitse arukuntu computer bisimbuka ni mettre en application les mandats d'arrêt contre des membres de groupe armé ikorwa inyandiko zo guta muri yombi zagiye zishyirwaho harimo izita muri yombi uyu mugabo witwa Guido Shimiraye Mwisa uyu ngo akaba ari umukuru w'ihuriro rya Wazalendo Human Rights Watch uvuga yuko yashakishwa kubera ibyaha byibasinyo ku muntu yagiye akora hanyuma ikindi nuko ngo hagomba kuvugururwa uburyo bwo gusubiza mu buzima busanzwe abahoze mu ngabo cyangwa se mu nyeshyamba kugira ngo habeho kurangiza burundu ikibazo cy'abahoze ari inyeshyamba bongera gusubira mu bikorwa nyine bahozemo ikindi kinakomeye ni ukurwanya imvugo zihembera urwango ndetse n'ibikorwa bibi cyane bijyana no bishingiye nyine no bishingiye na biva kuri ayo magambo y'urwango aba yagiye akwirakwizwa ahangaha urabyibuka y'abantu bavuga yuko ari abantu ba
bibasira abantu ngo bavuga ngo nuko bavuga ikinyarwanda bavuga yuko barabiza bitwa babitakwira ibyo bavuga Justin Bitakwira ni umudepute akunze kuvuga cyane muri Kivu y'Amajyepfo ashishikariza abantu kwanga ubwoko bw'abatutsi by'umwihariko abanyamurenge ayo magambo rero y'urwango akenshi araba agakurikirwa n'ibikorwa bibi ibikorwa birimo kurya abantu ibyo bigiye kumenyerwa maze igihe bibana hoze mbona video nubwo hano tutayishyiramo ngo abantu bagirebe umuntu ari hari ari mararya undi abantu bashungere wagira ngo ari marabereka ubufindo bogeza bataramuri yaramuriye ibi rero biri mu byo kandi uriya ni umusirikare wa Kongo uriya ni umusirikare wa niwe baryaga FARDC n'ukekwa kwicanga impunzi igihano mpamvu rero baramwica bagira no kumurya urumva ibyo bigenda bifata intera kandi nta na hamwe urumva ko ubutegetsi buriho muri Kongo Kinshasa bwavuze buti reka abakora ibi ngibi tubahane barimo nyine nk'aba babitakwira n'abandi ba n'urundi rubyiruko n'abakuriye urubyiruko mu ishyaka rya Perezida Tshisekedi ubwabo hari benshi bakoresha imvugo z'urwango ariko nyine ugasanga ntacyo birabaye birakozwe kugira ngo bahanwe ibi rero Human Rights Watch kavuga yuko bigomba guhagarikwa izi mvugo zigashyirwa ku ruhande zikavanwaho hanyuma n'abazikoresha bakaba bakurikiranwa bakabihanirwa mu buryo buteganyijwe n'amategeko ingingo ya gatatu ni ugukora reforme amavugurura muri sisteme y'ubutabera ndetse no kurwanya karengane ruswa kurwanya ruswa wenda nta ibindi ndabona tutari buze kubitindaho cyane ariko ahangaha nyine Human Rights Watch isubiramo amagambo yivugiwe na Perezida Tshisekedi avuga yuko inzego z'ubutabera mu gihugu cye zirwaye ahangaha bakamugira inama yo kuba yashyiraho systeme nécessaire pour construire un système judiciaire à même de garantir une justice efficace, accessible, équitable et indépendante. Nkwango agomba gushyiraho uburyo buhamye butuma habaho inkiko, habaho inzego zitanga ubutabera buhamye bugerwaho na buri wese kandi butagira uruhande rubogamiraho kandi bugatangwa mu buryo nyine butagira uwo burenganya nibyo anje iraporo ndumva twagarukiranira raporo ihari irahabona ku rubuga rwa Human Rights Watch abantu banayisoma mu buryo bugiye kureko harimo ingingo nyinshi ariko twakwibaza ikibazo ni ikingi iki kijyanye no guca ruswa kuko ugiye kureba ibijyanye na ruswa ni biri mu bituma habaho ibyaha byinshi bishamikiyeho no kuba ubutabera nyine butabikurikirana birumvikana kuko ahari ruswa burya ufite niwe ubasha kubona icyo twita ubutabera ubwo niwe ubuhabwa niwe uvuga ko nyine yacira urubanza neza urumva bikiri ikibazo nk'ejo bundi urugero rusa n'urwasekeje abantu hari umugabo witwa Sheribe Okende yari umujyanama wa Moïse Katumbi yari umukandida mu matora y'umukuru w'igihugu nawe wagize amajwi ya kabiri uwo mugabo rero yari yatumijwe kwitaba umucamanza kwitaba ngira ngo umucamanza umugenzacyaha hanyuma ahageze yaje kuhava yamushyikirije impapuro hanyuma abantu baraza baramutwara baza kumusanga mu modoka ye yapfuye modoka yarashweho amasasu ariko ejo bundi umushinjacyaha mukuru yasohoye inyandiko nka raporo y'iperereza bamaze igihe bakora avuga yuko uwo mugabo Sheribe Okende byanzuye yuko yiyahuye kuko ngo yari afite ibibazo bitandukanye ariko bakaba bati se yari yahuye imodoka yiza kuraswa nande kandi umuntu yari yahuye ko bigaragara ko yarashwe amasasu menshi yakwiyahuza isasu rimwe akirasa n'irindi
nibintu bitanavuzweho rumwe cyangwa se byababa byatangajwe ko byababaje cyane abo muri AFCRM 2023 sibo bonyine nibo babashije gukora statement mu buryo bwihuse nabo mwishyaka rya Moise Katumbi nabo babivuzeho ndi statement yo kwamagana nyine ibyo ngibyo ikindi cyongereyeho nuko leta ya Kongo yasohoye itangazo rivuga ko utazumva mu buryo bumwe ibyavuzwe muri raporo y'umugenzacyaha mukuru azabihanirwa uzagerageza gukora statement iri ibivuguruza oya se kandi azabihanirwa urumva rero mu butabera wa mugani hakwiye kunyuramo akantu nk'uko Imana yatubaca abibonye bura wenda babwiwe twizere yuko ba bafite amatwi yo kumva no gukosora tuve kuri iyi ngingo ya Human Rights Watch twibaza kibazo wenda kimwe gera kubaza cyase na kwibaza nange ubwanjye nibyo Human Rights Watch bitangaje muri observation zayo ubwo ni raporo barakoze gakora observation zifatika ariko se bigenda bite ubundi bibi babishyizwa habona ngo bimare iki ibi nukuvuga ko baba bafasha kumenya ko ibyo bibazo bihari ese na amategeko baba bari gutanga ngo yubahirizwe ese n'umuryango w'abanyamerika uburi gukorana n'abanyamerika cyangwa se no gutegetsa ibyo bihugu bikomeye igihugu gisabwa gukora ibintu nk'ibi kibigenza ntikibikore bigenda bite ese nacyo kirasaba gukora raporo ivuguruza ivuga ko atari byo ubundi what is next bakoze raporo but so what akenshi raporo za Human Rights Watch zikunda gusohoka ku bihugu bitandukanye na Amerika ubwayo bajya bayikoraho raporo nkeka ko Human Rights Watch ari imwe mu miryango mpuzamahanga ku isi irengera uburenganzira bwa muntu icyo rero bakora kuri izi raporo bazikora mu buryo buri independent hanyuma igihugu gishobora kuyivuguruza ariko biha akanya izindi nzego cyane cyane izo ku rwego rwa politiki nka UN kuba zashyira igitutu ku gihugu iki n'iki cyavuzwe muri raporo kugira ngo ibyo birego bagiye bavuga bibashe kubonerwa igisubizo iyo igihugu kibona ko ibyavuzwe muri raporo nta kuri kurimo nacyo gikora inyandiko ivuguruza cyangwa se bakagira indi statement bakora bavuga bati turavuguruza raporo imeze gutya numva ari ibihugu bijya bibikora hari ibihugu bibikora ariko hari n'ibitera hagati mu ryinyo bikarangira bityo andi makuru rero niyo tugiyeho ubwo turimo turagana no ku nkuru yacu ya nyuma igihugu cy'u Burusiya cyamaze gushyira habona cyangwa se byatangajwe yuko cyamaze kugirana amasezerano y'ubufatanye mu bya gisirikare n'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'amasezerano bivugwa ko azaba arimo akubiyemo ingingo zirimo ibijyanye n'imyitozo zirimo ibijyanye n'ibikoresho guha ibikoresho Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'ubundi buryo ubwo ari bwo bwose bushobora kuba bwatanga ubufatanye mu bikorwa bya gisirikare anje iyi raporo ugira icyo uyivugaho nanjye ndaza kugira icyo nyivugaho ni nkuru tubona raporo yangumye mu mutwe ni inkuru tubona ku kinyamakuru cyo mu Bubiligi cyitwa La Libre ngira ngo cyahoze ari La Libre Belgique kivuga yuko Minisiteri y'ingabo mu Burusiya yemeje yuko hari amasezerano yabaye hagati y'icyo gihugu ndetse n'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu byo bagomba gukorana hakaba harimo kuba nyine ibihugu byombi byakorana imyitozo mu bijyanye na gisirikare bigafatanya hanyuma Uburusiya bukaba bwagira uruhare mu gutoza abasirikare ba Kongo Kinshasa cyangwa se Uburusiya bugaha inzego ziri competente igihugu cya Kongo Kinshasa mu bijyanye n'ibyo ngibyo bya gisirikare ibijyanye no gukoresha amato y'intambara ndetse n'ibijyanye no gukoresha indege za gisirikare kimwe n'ibijyanye no gutoza abasirikare ba Kongo Kinshasa nk'uko nabivugaga cyangwa se ubundi buryo bwose bujyanye n'ubufatanye mu bya gisirikare ibi ngibi bikaba
ari byatangajwe n'ibiro ntaramakuru by'Uburusiya byitwa TASS kiriya kinyamakuru nacyo nyine cyabashije gukotinga hanyuma bagakomeza bavuga yuko nyamara nubwo ari uko bimeze perezida wa Kongo Kinshasa Antoine Felix Chirombo yari yatangaje yuko badakeneye abacanshuro b'Abarusiya ahagaha wenda mbaye nk'ubikomozaho gato angane mbivuge ukuntu nahoze mbona excuse nahoze mbona mu commentaire bavuga bati ishobora kuba ari cyo gihe cyo kuba abacanshuro bawe gida bashobora kuba bagiye gukorera muri Republika ya Demokarasi ya Kongo nk'uko no minsi ishize twumvise ko ari abacanshuro ngo bashobora kuzajyayo b'Abanyamerika ibi muri no nkuru bahise bashyiramo ako ka extra gato kagaragaza icyo Felix Tshisekedi mu 2022 yatekerezaga kwikoreshwa ry'abacancuro mu guhangana na 2023 ubwo muri comment niho habayeho guhangana ku bitekerezo ariko iyi izi paragraphe ebyiri zirasobanura icyo yatekerezaga mu 2022 ndumva ari nacyo wahita ukomozaho nicyo warugezeho nta kibazo mu 2022 perezida Tshisekedi yavugaga yuko badakeneye namba abacanshuro bo mu mutwe wa Wagner icyo gihe wari ugezweho avuga yuko ngo niyo modele cyangwa se nibwo buryo ibihugu byinshi cyane muri Afrika byahisemo gukoresha ariko ati twebwe ntabwo tubakeneye hanyuma iki kinyamakuru kikavuga kitari ko nubwo ari uko bimeze hari abacanshuro bo muri Romania baguye baherutse kugwa ku rugamba mu ntambara igisirikare cya Kongo kirimo kirwanamo n'inyeshyamba za M23 abo bacanshuro kara b'umugabo witwa Horatiu Potra akaba yari umugabo ufite ubwenegihugu bw'Ubufaransa ariko ufite inkomoko muri Romania akaba nyine afite kampani cyangwa se umutwe w'abacanshuro bamaze iminsi bahanganye ku rugamba n'inyeshyamba za M23 nari ndimo mvuga ngo impyisi imbwebwe ibirura biri hariya ku kibuga hanyuma intare nazo hajemo intare n'ingwe nazo yavuze ku bacancuro nibuka perezida Tshisekedi ubwo yari ari muri France 24 we ntabwo yigeze avuga ko ari abacancuro b'abantu muri Romania nta munkuru nabonye ari ukuntu babigaruka bavuga babita les experts bavuga bati ntabwo ari aba mercenaires ce sont des experts techniques bazi ibijyanye n'ishyirwa mu bikorwa cyangwa se gukoresha za drone technique ya ziriya ndege za Sukhoi ibintu nk'ibyo ariko urumva no kuba Kongo ikoresha indege za Sukhoi z'Abarusiya nabyo birakwereka ko mu Rusiya nyine yashobora kubizamo aya wundi se ubundi umucancuro se nuko twabihaye indi nyito nabundi se guca incuro so kujya gukorera umuntu akaguhemba niba nushaka kuba uri umwe expert ibyo uri gukora ukabihemberwa uri guca incuro umucancuro hari amagambo abanyarwanda bahimbye ya kera bango bagashaka buhake rekolo magashaka buhake noneho hanyuma niringiri ryabanga barwana kugira ngo abahe amafaranga bahembwe bati nabacancuro abacancuro abarundi abita bacangiro nabacangiro ariko ubundi guca incuro kugenda nyine ugakora igihe cyawe cyarangira ugiciye iyo ncuro wari wagenewe uyiciye bakaguha ibyawe ariko ubundi buriya rero mu kinyarwanda guca incuro ntabwo umuntu aguha amafaranga iki guca inshuro umuntu abakorera ibiribwa aguha inshuro z'ibiribwa waciye mirongo zingahe sha guca inshuro ni ukuvuga oya ni muri sense y'uko umuntu ashonje ageze ku rwego ntago akorera amafaranga ibyo byarekera amafaranga ataraboneka ibiribwa none ubu ngubu hajemo amadolari n'amadolari n'umaze ngo ibihumbi by'amadolari niyo nshuro igezweho maze n'inka ntibakikwa inka basigaye bakwa amafaranga none numva abanye guca inshuro bagaca ibiribwa uyu munsi turya amafaranga ariko se pasi kubona imirwano nyine n'abayizamo bagenda ba benshi kuki Tshisekedi atakwemera ibiganiro nge mbona Tshisekedi niba ari uwemera ibiganiro bigaragara ko ashobora kuzabyemera hamwe bavuga ngo you change your mind when you leave
no stone unturned. Bara aka expressio k'icyongereza. Tumwe no kuvuga iki? Igihe uwakwemera impinduka zitarukiye nibyo wari waratsimbarayeho nyuma yuko nyuma yuko uba wakoze iyo bwabaga. Ntaho ntacyo utakoze. Kuko biragaragara yuko ari Félix Tshisekedi yiteguye cyangwa se yashyize imbere gushaka amahoro ya kiriya gice cya Congo binyuze mu mirwano. Bikubitiro igisirikare cye cyarabanje kirakora kirahanyanyaza. Byanze habaho gufatanya n'u Burundi. Cyangwa se reka no kuvuga ngo byanze kuko biracyakomeza. Habanje wazarene. Habanje wazarene. Abari abarwanyi mu mutwe itandukanye ndetse n'urubyiruko rutandukanye bagiye bahabwa formation za gisirikare bagahabwa imbunda ubundi bakajya kurwanya mu vintu bafatanya n'igisirikare cy'igihugu. U Burundi buzamo barafatanya. FDLR barafatanya. Iyo yari hasanzwe. Abarundi bavuyeho hakaba hari abandi bagabo bari hariya bafite intwaro nazo abona keneye bitwa East African Community Regional Force akareba zira ntwaro akavuga izi ntwaro zakagombye kuba ziri kumfasha kurwana pana kwirwa bazihetse ko bajya bacanshura ngo bari hagati y'abaturage ndabageraho nabo abasabye ati mukore mu mitutu murase ntibabyumva arabwiye ati mwumvira ibyo ntibyaba bihagije hazamo abacanshuro abo yita les experts abo baraza ibyo bidahagije nyine nibwo hakurikiye no kwirukana East African Regional Force nayo mbivuzeho haza ajya muri diru na Sadek. Sadek iraje reba igihe hamaze yaje mu mpera z'umwaka ushize urumva turacyari mu bintu by'imbaraga za gisirikare gusa hirya babirwa bavuga ngo ibiganiro yaguze ibikoresho muri Turukiya yaguze ibikoresho mu Bushinwa za drone ibyo bibaye nk'ibidahagije ejo bundi tukubona Roni imuguke za Roni zishyira raporo hanze ivuga ko hari amakuru zifite agaragaza yuko mu minsi iri imbere cyangwa se biri gukorwa yuko hari abacancuro bitwa Blackwater bo muri Amerika y'Amajyepfo bashobora kuzaza muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo guhangana n'ayo 2023 masezerano bazagirana arimo agatubutse ndetse no kurinda ibice birimo ibirombe bicukurwa amabuye y'agaciro. Ubu rero bibaye agatogo. Hanyuma se umunyamerika azakorana gute n'Uburusiya? Ko nta namwe ndabona intare n'ingwe. Aha rero niho hagiye kuba. Bigira umugambi umwe mu kuvuga ati inyamaswa reka tuyihiga ubundi tu. Ujye ureba video z'ubuzima bw'inyamaswa uzazireba. Uzareba intare, ureba ingwe, byose birabana. Nta na rimwe. Ariko nyine biba mu gice kimwe cyitwa ishyamba cyangwa se aho biri. Aho intare inyuze. Ingwe igomba kureba uburyo bwose bushoboka. Ntibirebane mu maso. Aha rero ntabwo tuzi ngo bizagana he. Urera Wagner. Ubu wabona Wagner nayo igiyeyo. Kandi ngo iri mu yindi sura, ngo warabibonye ejo bundi yuko banogeje iby'ubuyobozi bushya bwa Wagner. Batangira no gushyiraho uburyo bw'imikorere bushya kugira ngo itangire ijye muri mission zitandukanye. Nyuma yuko bapfushije umuyobozi mukuru wabo n'abandi bari kumwe nawe b'abayobozi bakomeye. Prigozine. Ejo ntwemo twibagirwa izina rya Prigozine n'eri bari president twa turimo tuganira. Bajya bavuga ngo upfuye abapfuye ujya bagiye pe. Ubwo rero mwabantu mwe murumva yuko nicyo nari mbikomojeho mvuga ni Félix Tshisekedi ntabuye na rimwe atarahindukiza cyangwa se aracyayahindukiza ariko ari kugerageza gukora igishoboka cyose kugira ngo imbaraga za gisirikare zibashe kuba zakora. Kandi arimo arabigeraho kubera yuko afite tekinike ari gukoresha bikemera kugeza ubwo inama ya y'umuryango w'umwe bwa Afrika kanama gashinzwe umutekano n'amahoro gaterana kakavuga katudushyigikiye misiyo ya SADC ikintu gikomeye kigaragaza ko imirwano ikijya mbere ngo rero nibyanga burundu ubwo ntibiganire ubwo bizenderwa reka tubitege amaso ariko jyewe mu busesenguzi bwanjye wenda igihe kizaduha ariko ntabwo ndabona umurusiya n'umunyamerika bahurira kuri tere bashyigikiye umuntu umwe reka tubirebe hanyuma patience ndumva twagana ku musozo w'ikiganiro cyacu nibyo reka tugane ku musozo dushimira abari badukurikiye bose uko bangana tubashimire cyane hanyuma dukunze kubasaba yuko mukanda kuri hari ahantu handitse subscribe iyo mubikoze biba ari ibintu by'ingenzi cyane kuri channel
biba ari ibintu by'ingenzi kuri motivation kuri twe kandi namwe bibabera ingenzi kubera ko iyo dushyizeho video muhita mubibona kwije niba tubaha ibibanezeza rero ni byiza kubibona mbere y'abandi mugende hariya mukore like hanyuma munakore subscribe nyine munakande kukazogera kugira ngo ibigano nibiza mujye mubibona ikindi munatanga ibitekerezo ururiya mwanya w'ibitekerezo nta wundi nuwanyu amakuru twabahaye ni menshi mwebwe murayavugaho iki ko turabizi ko muri abasesenguzi batandukanye murabibona gute ibya Kongo bizagarukira hehe nimba intambara yageze muri Kivu y'Amajyepfo biragana he ibyo byose mufite uko mubitekereza abahari mufite amakuru y'ibyabaye mujye hariya hasi mutubwire uko mubitekereza hanyuma ibiganiro byiza naho ubutaha ibihe byiza nawe Anje wakoze.